Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana ni mu kagari ka Mpanda humvikanye inkuru itari nziza y'umugabo wari inyama y'ingurube yarangiza ikamuniga bikarangira yitabye Imana. Iyi nkuru yamenyekanye ahagana saa moya z'umugoroba ubwo umugabo yari ari mu gasantere ka Mpanda maze ngaza kugura intonga imwe y'inyama ubwo ngo yari akimara kuyirya yahise imuniga abaturage ngo bagerageza kumutabara kugira ngo yimukuremo nyamara ngo biza kwanga bamumagaye yego ati ngwino ureba ibibaye ndaza duhuruza abantu abantu bamaze kwagera basanga umugabo yari inyama yamunise numva ko ari impanuka rero uyu mugabo yahuye umusaza ngo yaje hano mu kabati niba ari inywereye n'agacupa ntawe ubizi hafi ya saa moya sibyo umusaza ngo twumva ngo aravuga ngo umuze ko parensi ngo ari inyama ngo ikamuniga ngo none ngo bafashe ivatiri bamujyanye kwa muganga urumva bamujyanye kwa muganga ariko ngo bayimukuyemo ngo bashyira no muri mvorope bayijyane Kabgayi urumva nuko twabyumvise bagezeyo bamuherekeje bagaruka bavuga bati umusaza tumusize muri murugo nyine urumva ko yari yamurangije n'ubundi yamurangije inye iyo nyama yari yamurangije ubundi ngo yagiye rwose nta mwuka afite nk'aho yagiye nta mwuka afite n'ubundi ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ajya mu gikoni gitekerwamo izi nyama z'ingurube ndetse aza no kuzihasanga tuganira na nyirakabari akaba na mucoma w'izingurube muri iki gikoni avuga ko ngibyo yahuye nabyo aragahuma munwa gakomeye cyane ngo kubona umukiriya we waje umugana nyamara ngo yagura intonga imwe y'ibiceri 300 ngo ikaza kumuniga kugeza nubwo ngo yagerageje kuyimukuramo ngo akahaburira ubuzima amasaha nimugoroba nari ndimo gucuruza umusaza araza anyaka akabenze akwaka anyaka inyama yo kurya araza arayifata yanyatse furushete ndayimuha ashinga inyama arayirya amaze kuyirya ageze hagati iramuniga mbona umusaza bimubereye ikibazo ndamufata ngira ndeke iyo nyama nayimukuramo biranga afunga amenyo nitabaza abaturage baraza baramfasha byarangiye ngo yitabye Imana bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo iby'iyi nkuru ari agahoma munwa gakomeye cyane rano umusaza twamukundaga yaje nyine arya inyama nk'uko natwe tuzirya arafata ifurusheti araro atora inyama nk'uko natwe tugenda tukazirya na gisita nyine uyu mugabo ararengana none uwo musaza barakubwira hano babunza n'impuzi z'ingurube ariko ntashobora gukora ni kabutindi ni ukuri ni impanuka none se kuri umwana n'aha haje vuba ni impanuka rwose aba baturage ariko nabo bavuga ko ngo bakwima isomo rikomeye yo kuzaza bitondera kurya izi nyama kugira ngo nabo batazahura n'iyi mpanuka yo kunigwa n'inyama ubwo nyine nibari impanuka yabaye ubwo nyine umuntu agomba kukajya yitonze kuko urabona nyine nibari impanuka ije guca umuntu agomba kukarya yitonze aba yayikanje hari n'impanuka urumva ko nawe yahuye n'ibibazo ikaba yenda yanyirika mwica ntabwo namenye uko birababaje uwo musaza ni uwacu rwose ni impanuka inyama z'ingurube nanjye mu busanzwe nasanze ari nini cyane ku buryo uramutse uyiriye ukayimiriraho yaguteza impanuka ikomeye impamvu nyirakabari akora izi nyama ngo nini ni uko ngo intonga imwe igurisha ibiceri 300 by'amafaranga y'u Rwanda ubikeneye akayirira mu kabari ke cyangwa se ubishaka akamuha nyinshi akazijyana mu rugo rwe akajya kuziteka ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Byimana ngo tumubaze ku by'impanuka y'uyu mugabo yahuye nayo nimba mu by'ukuri yaba yazizize inyama z'ingurube cyangwa se ari ikindi kibyihisha inyuma uyu muyobozi ntabwo yigeze atwitaba mu butumwa bugufi twamwandikiye yabusomye nabwo niyadusubiza amakuru ashyira umunyamakuru wa BTN TV ni uko uyu mugabo wanizwe n'inyama y'ingurube kuri ubu umurambo we wari uri mu bitaro bya Kabgayi kuko ngo yahageze agahita asiga ubuzima kugeza aya magingo nyakwigendera bamaze kumushyingura Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Byimana ndi mu ntara y'Amajyepfo.
Aba baturage bavuga ko bakoresha ikigeraro cya muta kibahuza n'imirenge yombi ngo kimaze gutwara ubuzima bwabo barenga bane mu gihe abandi bahakuye ubumuga butandukanye dore ko amikoro ngo atabuze ahubwo ubuyobozi buhora bugisiganira. Ubwo rero Gitifa akatubwira ati ngiye nzavugana n'uwa muganza ikiraro tucyubake niyo kirasiganirwa kuko nta kintu wenda ntabwo bigeze bavuga ngo mu gitambi hari ubufasha ikoze wendizanye imodoka y'amabuye yituye runaka wenda kubera ko ni modoka itahagera ituye hepfo ku muhanda abaturage nimuze mukuru umuganda tuyaterure ibyo ntabwo byabaye ngo twange kubikora kumukuma ngo haguyemo umuntu agapfa murabizi ko twaje tubaza amakuru tubagakwemwe abantu benshi bahaguye hamaze kugwamo abantu bane bose bakabura ubuzima hanyuma abandi bantu batatu abo ngabo baramugaye bagendera ku mbago n'ubari mu rugo abo bane bo twara abashyingwe babuze ubuzima ikibazo rero gihari ni uko tuhaburira ubuzima bwa bagenzi bacu kwikanga ko natwe ejo byatubaho uko bagenzi bacu bagera bakagira ibibazo byo kuhaburira ubuzima natwe byatubaho ubwo mwumvaga umugabo witatekereza Fidele uheruka kwitaba Imana waguye muhana icyo twige nk'abaturage twakoze twaje dushyiraho ibi biraro bibiri mubona icyo n'utu tubabari dutoya tudashobotse kugira ngo tube tudufasha gutambuka ariko ubuyobozi bw'umurenge ari muganza n'igitami ntacyo baradufasha ikibazo dufite ahantu kuri iki kiraro uyu mugezi witwa Muhuta ariko mbere mu ntangiriro uyu mugezi wabaga hejuru ariko kugera ubu uko bwije n'uko bukeye amazi araza hakuzura agacukura mu kuzimu ubutaka bwaho buroroshye nta buye ribamo ubwo nta kintu kiyatangira kugira ngo aha hantu hataboneka urwobo runini bityo rero aha hantu nubwo tuhanyura ni ukwifashisha ariko tuhanyura aba babyeyi bafite ubwoba wenda abagabo nkanjye ukiri umusore hoho mba numva no gusimbuka nasimbuka ariko umunsi cyangwa isaha ku isaha nshobora gusimbuka nkagwamo ngahita nanjye mbura ubuzima icyifuzo cy'abaturage ni uko iki kiraro cyakubakwa ku buryo burambye kuko ngo gikoreshwa n'abaturage batandukanye mu rwego rwo kwirinda ko bahatakariza ubuzima bwabo ndetse n'ababo twari twasabye rero ko umurenge wa Gitambi ndetse n'umurenge wa Muganza bahuza imbaraga iki kiraro bakakidukorera noneho nibura bagashyiraho ibiraro bigari nubwo bashyira ibiti bitandatu n'imbaho zifatika ku buryo nibura umwanya batarakora uburyo burambye ariko badukora muri ubwo buryo buciriritse ariko bugaragara ko bufite imbaraga turifuza ko rero mudukundiye mwadufasha mukavugisha ubuyobozi bwa Gitambi umurenge ndetse n'umurenge wa Muganza bagahuza imbaraga kikira bakakidukorera hamwe n'ibyo rero nge nifuza ko umurenge wa Gitambi ndetse na Muganza n'akarere kabidufashijemo ahantu bazahakorera ubuvugizi ndetse bwihuse bakaba baza bakatwubakira ikiraro mu rwego rwo gutabara ubuzima ndetse no kurokora abana nk'uko ubona hano barahaturaniye kandi inzira ni nyabagendwa ari abavuye i Kamembe bashaka kunyura ya bugufi banyura hano ari abavuye imibirizi banyura hano ndetse no mu Kimbogo ubwo rero aha hantu hari ikibazo kuko abo bose mbabwiye bahahira hano epfo mu isoko rya Muganza iri soko rero ridahari n'ubundi ngo barihahiremo wasanga ubuzima bwacu bwahagaze mungiye dufite nyine uko kizonya kigateguka tubonye twiyunganye ngo tugashaka ibiti twagiye tunabibura ko ibiti nabyo byarahenze ariko nka leta y'ubumwe bwabwira ngo mukavuga ibiti twaje ikiraro gikomeye ngo tukaba tuwe tugashyiraho imbaraga zacu tugakora ubuyede ngo duhe ikiraro gikomeye nyine ko nubwo turi abanyarwanda ndagije Imana ruri munyamanzi mu karere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko bagishakisha ingingo y'imari cyakora ngo bagiye gukorana n'abagitifu b'imirenge ngo babe bahakora umugana mu gihe kitari cyubakwa ku buryo burambye n'ibindi birero byose byo mu karere turimo turashakisha ingengo y'imari no gufatanya na Bridge Prosperity kugira ngo bazabyubake vuba biciye mu kirere nk'uko ibintu byose bikoze umugezi gusatira abaturage turimo turakora imiganda tugira ngo tuhashyire imigano ariko mu gihe cyo kitarubakwa turimo turakora ku buryo twaba tuvuganye n'abayobozi b'imirenge bakaba bashyize bashubije ibiti byo kuhafata yo kugira mbere yuko tubaka mu buryo burambye ntekereza ko atari ikibazo cy'uko bitana ba mwarabone ikibazo cy'ibiti ibiti byo byaboneka muri iriya mirenge yombi twari twiyambaje umurenge wa Butare kugira ngo abari baturuka ibiti noneho bibazwe tuzazane imbaho zikomeye ubwo ni ryari turimo turabikora hakozwe devi yabyo kugira ngo bisabirwe ingengo y'imari uretse kuba aba baturage bateye impungenge n'iki kiraro bambukiraho ngo niwe umugezi wa Muhuta ugenda usatira aho batuye ku buryo nta gikozwe nawe ushobora kubatembana Akiman Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Aba baturage umudugudu gururembo bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka barwayeho indwara malaria bagaruka ku ruhare rw'abajyanama b'ubuzima bafashwe nabo mu gihe babaga barembye inzira bava muri ubu bucuruzi bwabo bwambukiranya imipaka hakurya y'imbibi nk'uko babihamya
ariko kenshi na kenshi nacuruzaga mbungera wenda muri babandi bambukaga bakaza tugahura bikagera ute nuko ngo rero ni guca wenda nayigwaye nahinze umuriro ndangije guhinda umuriro njya kumujyanama w'ubuzima amfatira amaraso mfatiye amaraso aravuga ngo ni malaria amba ibinini anyigisha uburyo njaje ndabinywa narabinyweye ndakira umujyanama w'ubuzima atwitaho nta kibazo aduha imiti akatwereka uko tuyinywa tugakira narayirwaye no mubampfuye arimo arahari igihe kimwe nta na mituweli nari mfite icyo gihe narwaye malaria ndagenda ngerayo arampima abafite ibikoresho amfata amaraso arangije asanga ndwaye malaria ampa ibinini nanyereka nuko ndi bubinywe ndangije kubinywa kire nyirangije ndakira nta kibazo twahuranaga nayo twajyaga muri Congo twasanga hari ibizenga by'amazi nuko agasimba kakudoma ukaza ukivuza ku mujyanama w'ubuzima agasanga ari malaria akagweza ibinini ukabinywera ku gihe bakomeza bemeza ko binashingiye ku ruhare rw'abajyanama b'ubuzima ko batakirwaza indwara ya malaria muri iki gihe batari gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka imana ntacyo nabashinja byatanze umumaro none siko nakize ko kuva icyo gihe ntanongera kuyigwara ingope turabashima cyane abajyanama b'ubuzima nta kibazo turabashimira bazi kwita ku bantu baduhereza supanete tukarara kuri supanete nta kibazo cyawe ndashimira ubuyobozi bwacu bwabashije kudukangura kwirinda malaria abana ntibakirwara batwigishije gutema ibihuru ubu mu rugo tugira isuku ntitukirwara malaria kandi namwe turabashimira kuba mwadutekerejeho mukaza hano kutubaza rwose abayobozi bacu turabashimira rwose abayobozi b'abanyabuzima Imana iba umugisha batwigishije buryo kikwakirinda malaria Mukamanzi Godereve mujyanama w'ubuzima mu kigo nderabuzima cya Byahi mu gihe cy'imyaka 16 amaze muri uyu murimo hamya ko yaba yaravuye abarwayi ba malaria barwa muri 500 baje bamugana umuturage wese kuko duturiye umupaka hari abaturuka Kongo ninjoro bakaza batinze mu bucuruzi abiyo bageze mu rugo aje yafashwe n'umuriro tumufatira tederi twasanga ari malaria tukamuha imiti ntago twebwe twigora ntago tugira amasaha habana ninjoro turakora ntago twije ntago tuvuge ngo burije cyangwa ntago niyo umuntu akomanze haba saa sita z'ijoro saa tanu isaha iyo ariyo yose turimbangukira gutabara tuba dufite ibikoresho byose dufite ibipimo bya termometre dufata ubushyuhe igipimo cy'ubushyuhe hari ibipimo ngenderwaho dufite imiti dufite udupimo za tederi dufata amaraso tukareba ko wa muntu arwaye malaria iyo dusanze atari malaria turamwohereza ariko benshi dukunza gusanga ari malaria tukabaha imiti tuba tuyicaranye umunsi ku wundi maze kumara nk'ibitabo birenga bitanu kuva twatangira akazi ka malaria kandi biba birimo abantu benshi abantu bakuru baba bageze nko muri 500 baba barimo ufatiye ku bana no ku bakuru ni benshi cyane pe iba bitangaje mu nzego z'ubuzima mu Rwanda zikomeje ubushakashatsi buri mu ngo 30 muri buri mudugudu bizakurwa mu turere 30 tugize igihugu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu Rwanda mu mibare batangaza mu gihe cy'imyaka 7 bagaragaza ko indwara ya malaria yagabanutseho ku kigero cya 44% naho abicwaga na malaria gikatu bagabanutseho ku kigero cya 50% ubushakashatsi buzava mu makuru no mu bipimo bizafatwa bizagenderwaho mu gufata ingamba nshya mu kwirinda indwara ya malaria Jean-Vic Kamanzi TV mu kere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.